umukene niwe urema isoko agiye kwigura inyama, yagerayo bati ikiro cyazamutse, uwari kugura inka akagura inkwavu. Ntabwo ari uko biteye mu nzu y'Imana. Dufite icyaduhagurukije, dufite ibintu bitanu byatuzanye hano. Wigura inkweto y'ingozi ngo nuziburuzane mwamina ahave, yasubiraneyo uzagura ubutaha n'Inyagasamburira rema. Wishaka indimi z'umwuka ngo nuzibura uvuga Igifaransa, jamais de l'Afrique même de l'Amérique. Hari indimi dore ibimenyetso, nubwo yaba atarize, nubwo yaba ataragize gardienne, nubwo yaba atagira umwarimu, azavuga indimi sha. Muvuge ngo ibyo hanze ntibibayo, ibyo hanze ntibibayo rubanda rw'umwami we. Yego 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 yego. Karame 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 mwami, ndi kuvuga icyatuzanye. Itangazo rivugiwe hano, Imana ishaka kuguha icyakuzanye, ishaka kukiguha nona ugatahana icyakuzanye. Reka mbabwire bakundwa, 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 ubu turi iki? Nous sommes les enfants de Dieu. Twaje gushaka undi muryango. Iwacu baradukubitaga, ariko mu nzu y'Imana hari undi muryango. Abungutse umuryango muvuge ngo amen. Niyo mpamvu ndi hano. Aya niyo Elisa yari afite, atarize iteganyagihe, akavuga ngo nimwumve ejo nk'iki gihe ku irembo ry'Isamariya hazaba hari ibiryo. Ubu abana bayafite bazi igihe covid izaceceke, barebesho kandi bari none. Ayo maso Imana yabahe mu izina ryande rya Yesu. Kirere mu kwa mbere, mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, abisi batu abumva bishoboka bavuge ngo amen. Vuga ngo turi umunyu w'isi, vuga ngo turi ubwoko buturukwabo, vuga ngo turi abami n'ibikomangoma, vuga ngo turi utumana dutoye. Icyo twaje gushaka hano ntabwo ari ukugira ngo dukorane na za ministeri runaka. Nous travaillons dans la place de Jésus. Twe turi mu cyimbo cy'Imana, ubwo dukorana nayo turi kampani nimwe, kampani nimwe. Nta muyuda nta mugereki, nta mukiga nta muyenduka. Mu mahanga yose, mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka igira ute. Nyamara afata ubushobozi. Ndi kumva abantu batangiye gufata ku mbaraga, hari abantu batangiye gushikira andi maso, hari abantu batangiye gushikira ibindi biganza. Haleluya. Hari abantu batangiye gukira. Amina. Hari abantu batangiye kunesha, banesha. Hari abantu batangiye gukubita ibiri kure, babikubita. Hari abantu batangiye kwakira insinzi izina rya Yesu. Abumva bishoboka bamvugira ngo amena. Rero nkuko bisanzwe muri iyi minsi y'ibyumweru bibiri twahisemo vuga ngo amavuta akandagira amateka. Utera umuhati mu rubibi, amateka nayo agashyiraho imbago. Ako mwimbere abizi ko harimo ibibembe by'amateka. Amateka arakanyagwa, urira indege mukurira. Mufite amateka yo kubumba amategura, mbumbira umudugudu tutuyemo. Amateka yazira kandi nta kintu utakoze kugira ngo atakuba. Itanu rabaga n'umukire darakubita imitwe ayo mateka, asekuraga mwayo mateka. Amavuta akandagira amateka, nshaka kumva amateka n'ibintu umuntu yamenyeye. Ndafashijwe we. Amavuta akandagira amateka. Afite amavuta bamukoraho bakanyerera, ibintu byose biranyerera. Amavuta akandagira amateka yo kwasonanyo, kubera ko amavuta y'Imana kuriho yakandagiye amateka. Yesu. Baga abantu bafata miliyoni nkumva n'intuza burya niho namenye ko amavuta akandagiraga amateka. TV tupite. TUT. Amen. TUT. Uza cyangwa dutegereze undi. Basohoye kuri Yesu
baramubwira bati Yohana umubatiza kudutumyeho ngo ni wowe wa wundi ukwiriye kuza cyangwa dutegereze undi. Ariko haleluya. Nuko muri uwo mwanya akiza benshi indwara n'ibyago n'abadayimoni n'impumyi nyinshi arazihumura. Arabasubiza ati nimugende mumubwire Yohana ibyo mubonye n'ibyo mwumvishe. Impumyi zirahumuka, abacumbagira baragenda, ababembe barakira, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazurwa, abakene barabwirwa ubutumwa bwiza. 24 intumwa za Yohana zimaze kugenda atangira kuvugana n'abantu ibya Yohana ati mwajyanywe mu butayu no kureba iki? Abantu bahagaze bicare. Iki gikorwa cyamvunye ngomba kukibyaza umusaruro mu izina ryande. Umwanditsi uwandikiye Abefeso, ariko haleluya, yarababwiye ngo mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Nizere ko muzi ibihe turimo. Nta muntu uri hano rero bakwiye kwicaza, ahubwo akwiye kwicara areba imbere ye, areba ko ari gahunda na porogaramu. Yego, ijambo tugiye kuganira ni ijambo rivuga ngo iwacu twahakuwe n'iki? Iwacu kugira ngo tuve iwacu tuze mu iyi nzu twazanywe n'iki? Ni iki cyakubatuye iwanyu? Ntabwo ndi kuvuga transport, ndi kuvuga ikintu wari ubonye utagira iwanyu ukavuga uti ngiye mu nzu y'Imana. Kansubiremo, waricaye abantu barakuganiza, abo turi kumwe bavuge ngo amen. Barakubwira bati mu nzu y'Imana hari ibintu bibayo, nawe uburakenyeye uraza. Buriya hari icyo wari ubonyeyo kitabi wanyu. Uwanditse urw'Abaroma yaravuze ngo abayuda barusha abandi iki? Igisubizo ni babarusha muri byose. Babarusha muri bingahe? Muri byose. Cya kabiri nuko babitse ibyavuzwe n'Imana. Nta muntu urema isoko adafite icyakenye. Cye kumusazi. Iyo umuntu ajanye amafaranga ye mu isoko aba afite ibintu bitari iwe agiye kugura. Nta muntu wava mu idini yabagamo ngo azaha adafite icyaha akurikiye. Buri wese afite icyo yaje akurikiye, kandi kigomba kuba kiri hejuru y'icyo yari afite, kuko mwese ntawuyobewe iterambere. Nshatse kubaganiza rero muhari mwamvugira ngo amen. Uwo mwicaranye umubaze ngo wazanwe n'iki? Ni iki cyakuzanye kugira ngo uze mu nzu y'Imana? Ikibazo cya kabiri kiravuga ngo ese warakibonye? Icya gatatu kikavuga ngo ni iki cyatumye utakibona? Icya kane kikavuga ngo niba utarakibonye uhombye kabiri, uhombye ibyo basize, uhomba n'ibyo waje gushaka. Imana iracyafite imbabazi rero zo kuguha icyo waje gushaka, kandi itako wadosi kaye mango iragifite.
urakoze Mana. Mana ishimwe cyane. Kera Dekasiyaboni umuntu w'umukene niwe urema isoko agiye kwigura inyama, yagerayo bati ikiro cyazamutse, uwari kugura inka akagura inkwavu. Ntabwo ari uko biteye mu nzu y'Imana. Dufite icyaduhagurukije, dufite ibintu bitanu byatuzanye hano. Mu byaduhagurukije ikidiyakoni ntikirimo, mu byaduhagurukije kuba pasitoro ntibirimo. Twe twahagurukijwe no kugira ngo tubone ubugingo buhoraho, c'est qu'on appelle la vie éternelle. Twaje gushaka ubugingo bugize ute buhoraho, tukabwirwa ngo umwizera naho yaba yarapfuye azongera agira ute abeho. Abazanywe n'ubugingo muvuge ngo amen. Shimwa Mwami. Twazanywe n'ubugingo, hanze nta buriyo. Mu bintu bitanu byatuzanye ntacyo twabona hanze, nta soko bigurwamo. Ibyo biba mu nzu y'Imana. Ku Mana Data mu ijuru mfiteyo umugabane. Icya kabiri cyatuzanye ni gakondo iruta gakondo dufite. Iyi si ni mbi, turashaka indi si nziza iruta iyindi yo mu ijuru ku Mana. Dufite gakondo. Icyambere ubugingo buhoraho, abahari mumvugire ngo amen. Icya kabiri kuzatura mu ijuru abaturage b'ijuru. Icya gatatu ububasha butaba mu isi, ni ububasha ariko butaba hanze, ni ububasha buba ku Mana gusa. Ubwo ntibabwiga. Dufite icyatuzanye ububasha, ubushobozi, la puissance spirituelle. Twazanywe no gufa kwa Data, dufite ubutware kandi dufite ubushobozi. Iyo twizeye amagambo ye uko yagize ute yayatubwiye, ubwo bubasha ntiburugwa mu isoko. Ubwo bubasha ntabwo babugura, ubwo bubasha ntabwo bufa, ntabwo buva za Cairo, ntabwo buva za Centrafrica, ntabwo buva za supermarket. Ubwo bubasha ntabwo buturuka Dubai, ni ububasha buhabwa butangwa n'Imana. Abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'iki b'Imana. Dufite ibyatuzanye. Abazanywe n'ubutware bavuge ngo amen. Abazanywe no gushaka ubushobozi butaba hanze bahaguruke batere haleluya. Twazanywe no gushaka ubushobozi. Dofakia dofikanema edafikareba karame. Urakuze Mama. Defase mwazanywe, mwashyanywe mu butayu no kureba iki. Ntabwo ari imyambaro yatuzanye. Memu no hanze y'urusengero iriyo. Iyo no bakude costume. Hari amakositimu aruta aya ngaya n'amajipo aruta ibyo hanze biriyo. Ntabwo twazanywe n'ifiriti, no hanze bagira ifiriti. Twazanywe n'ikitaba hanze, twazanywe n'imbaraga zitaba hanze, twazanywe n'ubushobozi butaba hanze, twazanywe n'ubuzima butaba hanze, twazanywe n'ubugingo butaba hanze. Enakuwa dofika my God. Defakia ni tangazo. Icyatuzanye mwazanywe mu nzu y'Imana no gushaka iki? Les forces spirituelles, imbaraga z'umwuka wera. Dore ibimenyetso bizagendana n'abantu bageze mu nzu y'Imana bakabibona, bizagendana n'abizera. Icyo twaje gushaka, bazafata inzoka mu ntoki zere kugira icyo zigira ute zibatwa. Vuga ngo ibyo hanze ntibibayo, ibyo hanze ntibibayo. Iyo yifashira kurya bazajya ikintu kisha cyere kugira icyo kigira ute kibatwa. Ibyo hanze ntibigira ute ntibibayo. Ndi kuvuga Imana icyo yaduhamagariye kwezwa, ntabwo yaduhamagariye
bazanduzwa. Dore icya gatatu cyatuzanye, nzabagira umutwe sinzabagira iki, umurizo. Intego ni ukuba umutwe. Dore icyatuzanye, umva icyatuzanye, ko yaba yaragize ute, yarapfuye, azongera agira ute. Ibyo hanze ntibibayo, iyo upfuye uba ugize ute, upfu. Ariko twebwe nyuma y'ubu buzima wafashe ikitari cyo, wigura inkweto y'ingozi ngo nuziburuzane mwamina have yasubiraneyo, uzagura ubutaha n'inyagasambura rema. Wishaka indimi z'umwuka ngo nuzihura uvuga igifaransa, jamais de l'Afrique même de l'Amérique. Hari indimi, dore ibimenyetso, nubwo yaba atarize, nubwo yaba atarageze garidiyene, nubwo yaba atagira umwarimu, azavuga indimi. Muvuge ngo ibyo hanze ntibibayo, ibyo hanze ntibibayo, rubanda rw'umwami we. Yego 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 yego. Karame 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 mwami, ndi kuvuga icyatuzanye. Itangazo rivugiwe hano, Imana ishaka kuguha icyakuzanye, ishaka kukiguha nona ugatahana icyakuzanye. Bene abo hari akantu kandyohe, bene abo nibanyura mu mazi ntazagira ute, ntazabatembana. Vuga ngo ibyo hanze ntibibayo, iyo yanyuzemo arakujyana. Hanze ntibibayo, twaje gushaka ibitaba hanze, twaje gushaka ibintu biri selekisiyone utabona mu masoko yo hanze. Narishimye cyane, naranezerewe ubwo bambwiraga ngo nze mu nzu y'Imana. Dekar dufite ibyatuzanye, ntabwo twari tumuzi ifiriti, nous avons beaucoup de pommes de terre, dufite ibirayi byinshi, amavuta agura 200 ntawayabura, ifiriti iboneka hanze. Twaje gushaka umutsima utera imbaraga, c'est qu'on appelle la parole de Dieu. Urya umutsima nzamuha ntazongera kugira inzara ukundi. Hari umutsima twaje gushaka. Nimutangariza amahanga ko mu nzu y'Imana tutazanwe n'ibindi keretse gushaka ubugingo buhoraho. Kabiri, gakondo yo mu ijuru. Gatatu, imbaraga z'Imana. Kane, ubutware bw'Imana. Gatanu, ubushobozi bw'Imana. Tukaba abana, reka mbabwire, bakundwa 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 bakundwa. Ubu turi iki? Nous sommes les enfants de Dieu. Twaje gushaka undi muryango. Iwacu baradukubitaga, ariko mu nzu y'Imana hari undi muryango. Abungutse umuryango muvuge ngo amen. Niyo mpamvu ndi hano, niyo mpamvu ndi hano, nuko twabonye umuryango. Niyo mpamvu ndi hano. Muramponda sinoga, data afite icyakuzanye. Ntabwo waje gukubitirwa mu rusengero, ntabwo waje guhinarara mu rusengero, ntabwo waje kubera umurizo mu rusengero, ntabwo waje guhumira mu rusengero, ntabwo twaje guhumanira mu rusengero, ntabwo twaje kugwarira rubaga impande mu rusengero, twaje gukirira mu rusengero. Imodoka no hanze ziriyo, indege no hanze ziriyo, ariko iz'umwuka ntaziriyo. Amashuri no hanze ariyo, ariko y'umwuka ntayariyo. Niki turusha abandi?
biba. Reba uwo mwisharanye umubwire ngo dufite icyatuzanye, dufite icyatuzanye, twazanywe n'ubushobozi. Karame ntibigirirwa umwana, ibi byatuzanye ntibigirirwa umwana. Biravuga ngo ndetse n'umwana muto uzi kugira ute, uzi gusenga, ntabwo azagira ute, ntabwo azafashwa. Twazanywe n'ibintu bikomeye, twazanywe muri ubwo butwari harimo kureba ibyo abandi batareba, ikagukora ku maso ugahagarara hano ukareba i Burayi ukamenya ikiraberayo. Ibyo ntaho babyiga. Ko narimba kunze mwavugira ngo amaso y'umwuka niyo baba barayanogoye urerekwa, aya bayakuramo ugasigara n'indi maso. Aya icyo twaje gushaka, aya iyo bayanogoye usigarana ndi. Aya niyo Elisa yari afite, atarizi teganyagihe, akavuga ngo nimwumve ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya hazaba hari ibiryo. Ubu abana bayafite bazi igihe covid izaceceke, bareba ejo kandi bari none. Ayo maso Imana yabahe mu izina ryande rya Yesu. Ayo mureke mvuge, dufite icyatuzanye. N'ahandi ingumba zigira ute, zibyara. N'ahandi biba, n'ahandi umuntu aba yaracuze, yarakecuye, yirirwaga ari muyihaye yuya, akabahuye n'Imana kamubwira ngo nubwo ukuvuga ubuyimi umva uko mvuganye nawe shaya uzanabyara. Bagasanga agakecuru kanaramuhese. N'ahantu bagutega ibihato bakabishyira mu biti by'imivumu, iyo usenga ivuga bikaba. Icyo twaje gushaka ukabimenyera hano, ukavuga ngo kubw'ububasha mpabwa n'Imana ndabitwitse mu izina ryande. Vuga ngo bigasha utagezeyo, bigasha utagize ute, utagezeyo. Ntabwo mubyumva, ntabwo twaje kudendeza mu izo ntebe ngo badukubitire ku gatuti. Twaje kuba abapasitori unegura ukabizira, ugambanira ukabizira, ukanegurira mu Gasata ikagukubitira Karuruma, ikakwereka ko hari icyo naje gushaka ko nakibonye. Ntabwo twaje gushaka mayoneze, no hanze ziriyo mayoneze ni 1000, hanze kiriyo. Twaje gushaka ibirutama, nyamara ibyarinda mu yanjye byose nabihisemo kubiki kugira ngo ntonge Kristo. Dufite igishushanyo mbonera, dufite plan, dufite planification. Twebwe twaje gushaka ikintu gihenze, twe mutuveho. Twe turi abantu tuzamara imyaka 3 n'igice mu kirere, tutari hasi tutari no hejuru. Twe dufite ibyatuzanye, twe tuzagenda, twe impanda n'ifuka. Urakoze mwami, twe tuzagenda duture mu kirere, mu kwa mbere, mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, abisi batubure. Ibyo ntibiba mu isi, nta wundi waturayo. Imyaka 3 n'igice ishire, idupimisha indi imirimo 7 ishire, umwami wacu atuje imbere, tuye muri paradizo, tumara 1000. Ntawe ucuruza, ntawe uhinga, ntawe uteka, ntawe ukaraba, tuzaba turi kumwe n'umwami. Ibyo nta handi biri. Nimutabyumva turarara ahangaha. Mwaje gushaka iki? Mwazanywe no gushaka iki?
ntabwo twaje gusokoza ibisokozo biri hanze twaraje ngo n'ufite uruhara niyuzura umwuka wera agira imbaraga z'Imana twaraje ngo n'ibikara bivuge ngo ndirabura ariko ndi mwiza twaraje ngo utuvumye ahure n'ibibazo nka Baraki na Baramu atuvumire ku karubanda ayibone twaje guhangana n'abakonikoni ngo bamenye ko dufite Imana twaje guhangana n'ibyorezo ngo bimenye ko mu Rwanda n'ahandi hari iki hari Imana tugiye gusenga Imana tugiye guhamagara Imana wirata ngo ugure ibitarakuzanye niba bakwimye subirayo uzarirema ikindi gihe ariko wiza kugura impungure ngo nuzibura ugure ibihumyo ngo ubuze inda yishe iki umuki ntabwo mu nzu y'Imana ariko ubuze inda iyo ubuze inda urataha ukazayishesho iyo ubuze umwuka urataha ntabwo wihishemo ngo nibavuga ngo duduse ngo usimbuke rimwe nk'uw'intozi zirumye utahuriye igiti ukazagaruka ejo ukawubatizwamo iyo ubuze umugabo ntayegeye uravuga uti ndamubuze ariko baracarimo ntabwo ni ukuvuga ngo ngize 40 ngo wapfa icyo afashe ngo nuwafata ikimwe ngo nuwarekada urahagarara urema ukavuga uti kandi hahirwa uwizeye kw'ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizagira ute bizasora ntabwo muri akabyumva mwaje kureba iki ni ibitabo se ugendana na Yesu kweta bihebuje were kwitwaza ibitabo ntabwo hano ari muri koperative n'umuntu ku giti cye irakwimigaha mwene nyoko yimagahiniga haberi ntabwo hano mesherizami dufite icyatuzanye murabemenge mwisengagura ngo nuza uti nshaka Yesu baguhe munezero ngo nawe ni umugabo reka da ntabwo Yesu ari munezero ntabwo ari aho kuza ngo bavuge ngo ababatijwe mu mwuka wera ngo nawe uzi ntabwo hano ari aho bigira gymnastique n'ahandi umuntu akarambura hari ikimana ivuze ntabwo hano ari aho kuza ngo batunyukire aha ni mu rugo rwa data aha niho Dawidi yicaye akubita ingabo atazikozeho hari abantu bakumvisha hari aha ni ahantu uhagarara ugakubita budakozeho reka aho nitonde mu cyumve neza ngaha ho tuza umuntu akurembeje ukamukubitiraho utagize ute twe tuba abantu mukina amakarita murabizi ipfa kuba yatabaye niyo yaba ari butuyo ijya bwana itatabaye aha hakori yatabaye sha ishaka ibe nganda yine ipfa kuba yagize ute yatabaye yari nganda yine y'isaraba yatabaye ushiramo igipuyi cy'ikibwana ikakiyinyugusa kakibwira iti winda rikaha ibipuyi nije wagize ute watabaye abatabaye n'abatoranijwe cyo nicyo cyatumye Dawidi akubita Goliyati yari muremure cyane ariko Dawidi ayatabaye yatoranijwe n'Imana twe turi umunyu w'isi ntidukorera ubwinshi twe ntabwo dukorera ubwinshi isafuriya yuzuye ibirayi ushiramo ikiyiko kimwe cy'umunyu byose bigakora
niyo mpamvu mubona mpagaze hano muri abantu magana ariko amavuta anyuzuye niyo ndabonagamo kandi mwese mwuzure umwuka wera. Abumva bishoboka bavuge ngo amen. Vuga ngo turi umunyu w'isi, vuga ngo turi ubwoko butuye ukwabo, vuga ngo turi abami n'ibikomangoma, vuga ngo turi utumana dutoye. Icyo twaje gushaka hano ntabwo ari ukugira ngo dukorane na za minisiteri runaka. Nous travaillons dans la place de Jésus. Twe turi mu cyimbo cy'Imana. Ubwo dukorana nayo turi kampani nimwe, kampani nimwe. Nta muyuda nta mugereki, nta mukiga nta muyenduka. Mu mahanga yose, mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka igira ute. Nyamara turi ku mugongo w'Imana, babwire turi ku mugongo w'Imana, muri kiri turi ku mugongo w'Imana. Ni bande banyemereye ko bande banyemereye ko twinginga Imana ikaduha icyatuzanye. Ntabwo twazanywe no gusasa imikeka. Herutse kubona umuntu wananiwe kubatizwa mu mwuka wera, abarozi bamuhinarikira iwabo, ariko nkabona araje intese uri kugira uti ngo twe twahamagariwe gusasa imikeka bayiduhinarikiraho. Ntabwo hano ari mu bitaro, hano ni aho bakirira. Niko Yesu yabwiye ngo bakubise Yohana ngo yatumye kuri Yesu ngo aramubwira ngo ni wowe dutegereza undi, ngo Yesu aravuga ngo ngiye kukwereka ko ari nge. Ko turi kumwe mwavugira ngo amen. Haravuga ngo ngiye kukwereka ko ari nge. Ahamagara impumyi ngo uwaje ahumye nahaguruke, ati ndaguhumuye mu izina rya Yesu. Ati uwaje ari igipfamatwi ahaguruke, ngo amatwi arumva mu izina rya Yesu. Ati uwaje apfuye ahaguruke, ngo ndakuzuye mu izina ryanje. Ati uwaje atarora ahaguruke, ngo urarora. Ati uwaje arimo abadayimoni arabirukana, aravuga ngo mugende mubwire Yohana icyo mubonye. Ngo baragenda baramubwira bati sha Yohana urapinga urabesha, impumyi zirareba, ibipfamatwi birumva, kandi hanze ntibibayo. Urakoze mwana, urakoze igitare, urakoze igitanga. Imana irakoze kukwibutsa icyakuzanye. Irakoze kukwibutsa icyakuzanye. Irakoze kukwibutsa. Hari abahungu bari bazi icyabazanye. Umuhungu yitwa Mose. Mose yarazi ikimuzanye, yaravuze ngo ntabwo ndahugira mu ifiriti ya hano, aha nta mbaraga zihari. Ngo baramubwira ngo uvuye ibwami, ati mvuye ibwami ngiye gushaka ubundi bwami. Reka nivugire Yosefu, yarazi icyamuzanye. Yavuye mu gihugu ari umunyagano sha, akaje arabona ibyo bagature batabonye, paka abaye premier ministre. Ndakabura umwuka wera, yarazi icyamuzanye. Uno muhungu witwa Daniel yarazi icyamuzanye. Yaravuze ngo nubwo bashonjesheje intare, ariko kwa data dufite ubutware. Zirashonje ariko natwe dufite intare yo mu muryango. Irazibya irazigira. Muvuge ngo yarazi icyamuzanye. Yaragifite. Ndi igikoresho cy'Imana, muri nge hari ubutunzi. Siko bizaba.
nzi umuhungu wari uzi icyamuzanye witwa Elisa atewe n'ingabo magana ngo Gehazi aravuga ngo twiruke aravuga ngo sindiruka icyanzanye ndagikenyeye ateze urarwanisha icyo ati bareke baze bamugeze hafi ati ingabo zitugeze ati munkurikire nta kuzikoraho ndamaranira gufata icyo Yesu ndafashijwe ngo aravuga ati njyewe nkubita 600 ntazikozeho nta bipfunsi iby'intwaro zifite iby'ubukomando ibyo kugwanira mu kirere reka da yaravuze ngo kwa data dufite ubutware bwo gukubita 600 ntatushe zirahuma nimutabyemera mureke mvuga kandi nzu witwa Eliya ikibishe ntimwari mwafata icyabazanye mwafashe intebe zo mu rusengero mufata idini mufata kiliziya mufata imisigiti mufata rinete mufata karuvati irimbura agatuzi karimbura amabuye mufata amasentire mufata inda nini mufata n'akarima k'igikoni mufata n'amatarasi ariko ntimuragafata icyo data nzagakobwa urakoze mwami nzagakobwa kari karamaje gufata icyo umwami akabiki kabaga kwa Namani gasonga ubugari kakabusonga kavuga ngo buntu bw'Imana butangaje ijwi rikagasanga mu gikoni kumbabura riti umva uko mvuganye nawe sobuja azakira kandi azakirira iwanyu kakaza kati mu gikoni ndi kumwe n'Imana irambwiye ngo uzakira kamvuga umwe witwa Eliya ndamukunda cyane yari yaramaze gufata icyo umwami yamuhamagariye ngo yitwa haba aravuga ngo imvura iraguye ngo akabwira abafite amagare ngo mwe muragenda ndaba ndaza amapine barati mwihute ndaba ndaza batese uraza ajyara ati mfite icyo umwami icyo naje gushaka narakibonye icyo nicyo ndaza nacyo iyo wagifashe uradepasa ntibigirirwa ngo abakishijwe kera usangamwe abaje ku ngoma ya Gahindiro yakiguha bakaja baravuga ngo vuga ngo ikubwiye ngo icyo hari ikimbwiye naho wagifashe bataragifata turagifata ntacyo turafata arahari ntawe uhari Imana irabaha ntabwo irabaha sinzabasiga nk'iki nzaboherereza iki niwe uzabafasha iki kandi uwo mwuka nagira ute naza azagira ute azatsinda bazo mwicaranye ngo uheruka insinzi ryari igitumye mucuritse imitwe ntimuheruka insinzi ntabwo uheruka guti nawe ntiwaseka watsinzwe kubita mu isoko ugatsindwa kubita rugatsindwa munsi y'urugo ugatsindwa niko nugatsindwa ariko itangazo riravuze ngo Imana irashaka ko mucura insinzi yo kumusaraba mutsindishirijwe n'amaraso ya Yesu urakoze mwami Imana ishimwe kandi Imana ibampera umugisha tuzasubira wifata ibyo ubonye ngo kumeza gutyo ngo hahigo wihanganira ibimuhinarika ngo kuko namara kwemerwa ngo azambikwe ikamba ntabwo ariko bivuga ngo ko wabaye uco ngo hahigwa ngo uhetse amaboko ngo kuko namara kwemerwa ngo azambikwe nta kamba ajya abahetse amaboko rihari
ni ikamba ry'abanesheje. Unesha niwe uzaragwa byose. Unesha azahabwa ibuye ryanditseho izina ridafitwe n'undi wese. Unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero. Unesha azicarana nanjye ku ntebe y'ubwami nk'uko nanjye nagize ute nanesheje nkicarana na data. Unesha ntacyo azatwagwa n'urupfu rwa kangahe rwa kabiri. Data arambiwe izo mukubitirwa mu rusengero arashaka kubaha icyabazanye. Muhaguruke dusenga Imana. Muhaguruke dusenga Imana. Karame mwami, buri wese ahagarara aho ari. Bombereka amaso yawe. Enduka de basi ya konempa de faki ya dosikamango edaki ya dofa. Imana yanze abagukubitira muri korari zibrike de basi. Imana yanze abakuzirika ku katsi sifa enafika de pa. Imana yanze abaguhadika ibihato kandi uri intore y'Imana. Inosa fata mikrofone ayiguni maki ya dofa nawe rarisa fata mikrofone bekini maki ya konema defika arisafika sinda hamagara argande fakia. Icyo umwami yantumye ashaka kubaha icyarazanye akabaha agakiza ku buntu. Nimuhumura arakibaha ku buntu nta kiguzi. Yes. Hari icyo tugiye gufata itangazo mw'iri teraniro. Hari abantu batangiye gufata. Hari abantu batangiye gufata ubutware. Hari abantu batangiye gufata ubushobozi. Ndi kumva abantu batangiye gufata ku mbaraga. Hari abantu batangiye gushikira andi maso. Hari abantu batangiye gushikira ibindi biganza. Haleluya. Hari abantu batangiye gukira. Amina. Hari abantu batangiye kunesha. Banesha. Hari abantu batangiye gukubita ibiri kure. Hari abantu batangiye kwakira insinzi izina rya Yesu. Abumva bishoboka bamvugira ngo amena. Amina. Defas De regret. ekuni Topefa. befa Asante. dekis. Amina. Imana yanze agasuzuguro Amina. ku bantu basenga. Yego. Imana yanze agasuzuguro Yego. ku bantu biyiriza ubusa. Yego. Imana yanze agasuzuguro Ikuvuze ku bantu bayivugira. Yego. Imana yanze agasuzuguro ku bantu bayiririmbira. Nikwivuze. Imana yanze. Fata icyo Yesu agufitiye. Fata icyo Yesu akubikiye. Haleluya. Fata icyo Yesu yaguhamagariye. Haleluya. Fata icyo Data yagutoranirije. Fata inkoni y'ubutwari ko Data yarayikwemereye. Fata kuba umutwe kuko Data yabikuvuzeho. Fata kurama kuko Data yarabikwemereye. Shira ibihato kuko Data araguhatuye. Shira inyatsi uri umunyamugisha. Izina rya Yesu. Shira imyaku Nikwavuze iteka mu izina rya Yesu. Hereza Imana icyubahiro. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya. Zamura amaguru gatoya. Zamura amaguru gatoya. Genda. Tega ibiganza. Bwira Imana. Ntugende ntuve mu mwanya wawe. Genda uraho uhagaze. Ntuve mu mwanya wawe. Yego. Haleluya. Covid itangaza. Data yemeye. Icyo mbabwiye ni kimwe. Hari abantu bagiye gutahana imbaraga z'Imana. Hari abantu bagiye kongera kuvuga indimi. Abantu bagiye kongera kuvuga indimi. Mwami yabantumyeho ngo agarutse mu rukiri. Aragarutse uvuga bikaba. Agarutse ku bakobwa. Agarutse ku badiyakoni. Abararikiye abashitsi. Sawa. Agarutse ku mpumyi. Yego. Impumyi zigiye kureba. Nizirebe. Ibipfamatwi bigiye kumva. Nibyumve.
zefaki ya dafari akuye umurambo muno yego akuye umurambo mu ikora yego ashiramo ubuzima yego akuye mu kiriyo yarabivuze kabisa defense ya kini mango erapekini karame ngiki kiratuma adeperi isubirana uburyohe yego irafata icyo umwama yibiki yego irafata bya bihe bya kera irafata ya mavuta ya kera irafata izina ya mayerekwa ya kera izina rya adeperi we ongera bivuga imana irongeye irifuse ndasaba bekani guma umwe mu mwanya wawe nturebe uwo muri kumwe ibyo akenyereyeho ntiwabimenya ifatira imana yawe yifate yakobo we yakobo yifate ntuyirekure abafashe ku mana muvuge ngo amen amen ntabwo mbumva abafashe ku mana muvuge ngo amen amen ihutisha vuga ngo amen amen abafashe ku mana batere haleluya otasikade bafu ya ken nzagukorera hari icyo imana ikoze abantu batarabatizwa mu mazi menshi ibahaye agakiza k'ubuntu n'abakijijwe bakagwa nibaze hano batabemereye agakiza abo ngabo tambuka wowe utarabatizwa mu mazi menshi ngwino ufate icyo data yaguhamagariye egera hariya haragura inkweto muzambare zefaki ya doni tambuka nawe utarabatizwa mu mazi menshi ndabona imana ibaha icyo abaza ngwino tambuka hariya haragura bigira rugura inkweto zihobera abatarabatizwa mu mazi menshi bafashe agakiza k'ubuntu tambuka musore abari mu mwuka muvuge ngo bafashe icyo data bafite tambuka y'uwo mukobwa urakoze yego arabonetse hasigaye barindwi yego tambuka uje hariya haragura hasigaye batarabatizwa mu mazi menshi yego batambuki urakoze data haleluya undarihe tsinda urakoze hasigaye batandatu undarabe hasigaye batandatu yego undarihe musengere mu mwuka hari icyo data ari kuzitura intambwe ndamuhamagaye tambuka tambuka waje esafi kade baki ya don abumva data ari gutanga agakiza nibavuge ngo amen amen abakijijwe bakagwa nibatera intambwe basi abakijijwe bakagwa batera intambwe basi tambuka data kwemereye kugaruka aguhaye imbabazi ku buntu urahari aya mahirwe ntagucike urahari kaduhamagara imana yakubahwa werarisi hamagara imana ihaba abantu agakiza ku buntu uri imana y'ububasha uri imana ikomeye uri imana y'amasezerano icyatuzanye uri imana igira imbabazi icyatuzanye uyu ni umuteguro wawe ni umugambi wawe ni gahunda yawe watayasini mandola uyu ni umugambi wawe watayasini mandola abekusinima turazamuye aba bantu bawe bakapfukamye imbere yawe baje kwakira umukiza bemeye kuba
babatizwa mu mazi menshi imbaraga z'umusaraba yego barawita yazini imbaraga z'amaraso bwiza bw'Imana bubazeho imbaraga z'amaraso Yesu Imana n'ikibazeho imbaraga z'amaraso ashirimo zituruka imbaraga z'amaraso mu mutima ubagaruka imbaraga z'amaraso basingiriye barasiriye tumye bava mu isi bava mu byaha bava mu busizi bakaza mu nzu yawe bahisemo neza robenefa yasima Imana la nibacira imbaraga zawe nibacira imbaraga zawe reka bazaba abanyamumaro reka abakozi bawe reka bazakorera Imana reka bazavuga ubutumwa abahanuzi ntibazasubira inyuma ukuboko kwiza kw'Imana nikubazeho baragukurikiye nawe ujya mu byabo uhindura amateka urakoze mwami Yesu urakoze kubikoze urakoze Uwiteka uhaye agakiza kuri iyi tariki ushimwe n'uhabwe icyubahiro mu izina rya Kristo wa Nazareti. Bafakio gumya uhagarare wagezeyo wageze aho biri wageze aho babiteze wageze aho bakuneguriraga wageze aho bakubengeye wageze aho wahombeye wageze aho abana bawe biga wageze i Burayi wageze Zambia wageze Madagascar wageze Mozambique wageze Canada wageze Australia mwagezeyo mwakomeje kugenda abagezeyo mumvugire ngo amen. Data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe. hari ibiduhiga yego hari ibiturwanya yego hari ibitwirukaho birahari ariko ntabwo biri hano yego byasigaye papa ubu biradutegereje yego byasigaye muri quartier ubu biradutegereje byasigaye muri banke ubu biradutegereje byasigaye mu rugo ubu ngo biradutegereje mu mashuri y'abana ubu ngo biradutegereje byasigaye mu turabikandagiye mu rushako turabikandagiye byasigaye mu muhanda aho ndi bunyure turabikandagiye byasigaye hahandi hose nkorera marembo bidihaguro dukandagiye ibiri mu cyanzu dukandagiye ibiri mu biro yego dukandagira ibiri muri botike kandagira mu izina rya Yesu turabikandagiye dukandagiye inzoka mu izina rya Yesu dukandagiye sikoropiyo mu izina rya Yesu dukandagiye imyaku Bibiliya irabitwemerera dukandagiye abakonikoni mu izina rya Yesu dukandagiye dukandagiye amahembe dukandagiye ubukene dukandagiye amahembe dukandagiye inyatsi dukandagiye imyaku dukandagiye ubuzima ba nyirabwo zambaje twizeye izina rya Yesu urakoze amen amen. nimwishara baretse gukingura abo tukiri kumwe mu mavuta bavuge ngo amen amen. Yesu Kristo uko yari arejo murabyemeza Yesu Kristo uko abadafite isoni mu bivuge n'ukuboko kw'iburyo uko yaragize ute na ryari nonaha ntabwo mbumva nonaha niko ari nonaha niko ari yego ntabwo ndabashyikira neza abamama gusa uko yari arejo n'uyu mwanya niko ari yego abamama gusa muhagarare ku maguru yombi abamama gusa mubihamye uko yari arejo n'uyu munsi niko ari yego araduha icyo dufitiye araduha ubutwari araduha ubushobozi araduha kudafatwa n'ibibi araduha imbyaro araturinda by'indwara araturinda mu nterere haleluya mwicare
mwicare mwicare mwicare mwicare mwicare mwicare mwicare. Abiri barabahemukira se babahanga amaso. murakoze. wowe ntuduhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo mana yawe urabikwiriye. wowe rero wowe ntu shi habwa ikuzo mana urabikwiriye. Uwiteka agendane nawe. ayo mashini barayimana twongere tuyakome tuvuze n'impundu mu izina rya Yesu.